Nani muzi cyane? Yo, warabimenye se ko yitabye Imana? Yaragiye. Warabimenye se? No kuri televiziyo naramureje. Yo, wabyakiriye gute se tanti? Warababaye nyine birumvikana. Cyane nararize. Wararize? Kubera umuzi gute? Umuzi gute ni iki waruzi kuri Obaldi? Yasengeraga abantu. Yamara gusengera abantu. Icyifuzo watanze wabagitanze neza ukakibona ko kanya. Yego. Waba warigeze ujya ahantu yari yigeze asengera nk'abantu wenda yajyaga ajya ku mashyuza nkajyayo wajya kujyayo ubu ntabwo ari kimwe n'amasengesho ya mbere ntahura nayo ubona byaragenze gute ni iki kibitandukanye ubona iby'ubu bimeze gute ibya kera byifashe gute iby'ubu nyine byagiye bijyana n'ibyo iby'ubu byimbanye n'ingoma ya Kagame ibyiza se ubona ari ibi hari biriya bya kera n'ibyubu eka nibi nibyiza byose byari byiza kuko twari tubifite twe byose Kagame sura muzi ntabwo muzi mbona ku mafoto uyu mubona ku mafoto iyo wenda umubonye cyangwa umwumvishe wumva bavuga ko ari umuntu umeze gute umeze neza cyane mwiza wateje abaturage imbere okay ni byiza cyane yes yo bavuze hari imana bavugaga ngo ni imana y'u Rwanda kera mw'icyo gihe cyane hari ukuntu kera abamisiyoneri n'abazungu bazanye kwigisha nyine ibintu by'iyobokamana by'ivanjiri bataraza kera imyizerere yanyu yari imeze gute imyizerere yacu ntabwo yari imeze neza harimo abapagani baterekera abapagani ariko ubu byose byakuweho ntabiriho reka dutangire tubasuhuza tubahereze ikaze kuyoboka Mana TV hamwe na Kwizera Yesu TV anishene zivuga butumwa nyine zibagezaho amakuru ya Gikristo atandukanye ndetse n'ibiganiro bya Gikristo mu buryo butandukanye reka dutangire tumusuhuza mwiriwe neza tantine amakuru ni meza wow tuguhaye ikaze cyane kandi twishimiye kuganira namwe muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo tugiye kuganira nande muri iki kiganiro muratangira mwibwira abantu amazina badukurikije amazina yawe yego njyewe nitwa Tereza Nyirabeza Nyirabeza murakomeye turakomeye yego aha ngaha tubasanze hitwa ngo iki hitwa Imurambi Imurambi muri nyaka ni nyakabu n'umurenge wa nyakabu yubwo muri Kamanu muri Kamanu mu karere ka Rusizi ngira mu karere ka Rusizi okay ni byiza cyane inangaha rero murakomeye cyane nk'abandi turakomeye cyane okay ni byiza cyane mbere yuko wenda dukomeza kuganira nyemerera tubanze dusenge kugira ngo Imana ituyobore reka dusenge Imana turagushimiye cyane mwami Yesu tugushimiye kuntu utajya tureka ngo tube twenyine tugushimiye ko wabanye natwe kuva I Kigali kugera aha ngaha Nyakabuye none tukaba tubonanye n'uyu mutantine tukaba tugiye kuganira nawe ndakwigize cyane kugira ngo utuyobore udufashe rwose kandi utwiyereke muri iki kiganiro imbaraga zawe ziganze mu izina rya Yesu Kristo amen yego tanti uri umukristo usengera hehe imyizerere yawe imeze gute ubu rero njyewe narasengaga nasengeraga mu bativi ariko nyine kubwo ubukene bwaje burandi bonjyaho no kuburaho mba nabivuyemo ndicara uburi ntabwo ujya gusenga ntabwo njya gusenga ari gusengera hano mu rugo nsengera mu rugo gusengera mu rugo okay none buriya ariko nubundi nabandi bantu bamaze igihe batari gusenga kubera icyorezo cya coronavirus cyateye isi urakizi nawe ujya ucyumva abantu bambara udupfukamunwa iki nawe nje banari na gafeta abana bagatwaye abana bagatwaye nagasohoye ngo nkamese se namenye igihe bakajyanye bas turakugurira kandi eke nkamwe wenda ufite nk'imyaka ingahe mfite imyaka 83 imyaka 83 eh wabonye byinshi wabonye byinshi kandi wenda nituvuga ku myizerere imyizerere ni imyemerere uburyo abantu bizera Imana wenda iyo ugereranije cyangwa ukareba imyizerere yanyu yo hakera mbere aho ngaho muri iyo myaka mukiri batoye ukayigereranya n'imyizerere y'ubu ngubu ubona bihuye cyangwa ubona bitandukanye biratandukanye ubona bitandukanye hehe bitandukanye
cyane ubungubu imyizerere ya mbere niyubu ntabwo ari kimwe n'amasengesho ya mbere ntahura na yubu ubona byaragenze gute niki kibitandukanye ubona ibyubu bimeze gute ibya kera byifashe gute ibyubu nyene byagiye bizagabye kigo ibyubu byimbanye n'ingoma ya Kagame ibyiza se ubona ari ibi hari biriya bya kera n'ibyubu eka nibi nibyiza byose byari byiza kuko twari tubifite twe byose Kagame suramuzi ntabwo muzi mbona ku mafoto uyo mubona ku mafoto iyo wende umubonye cyangwa umwumvishe wumva bavuga ko ari umuntu umeze gute umeze neza cyane mwiza wateje abaturage imbere okay ni byiza cyane yes yo bavuze hari imana bavugaga ni imana y'u Rwanda kera mwicyo gihe cyaje hari ukuntu kera abamisiyoneri n'abazungu bazanye kwigisha nyine ibintu by'iyobokamana by'ivanjiri bataraza kera imyizerere yanyu yari imeze gute imyizerere yacu ntabwo yari imeze neza hari abapagani baterekera abapagani ariko ubu byose byakuweho ntabiriho mwaratere nawe wigeze uterekeraho bacu bari abakristo ubu ufite abana bangahe abuzukuru bangahe n'abakazana bangahe yewe ufite abakazana batatu abuzukuru bageze kuri 20 abuzukuruza bageze kuri 45 abuzukuruza wawo babyarwa n'abuzukuru banjye birumvikana ariko nyine abana nabyaye barapfuye hasigaye abana babiri batatu abenshi barapfuye barapfuye kuko imbyaro zanjye zari 12 okay tanti wenda hari ikintu tujya tuvuga cyitwa ngo kera n'ubu iyo ugereranije wenda cyane cyane nk'urubyiruko urubyiruko rwa kera cyangwa wenda tuvuze uburyo abana bumviraga ababyeyi uburyo abana bambaraga uburyo abo bameze wenda hari igihe ugera ukareba nk'abantu b'ubu ngubu cyangwa nk'urubyiruko rw'ubu ukavuga ati ariko aba bana kuko kuki badakurikiza umuco wenda w'abanyarwanda twari dufite byari bimeze gutya na gutya hari igihe wenda ujya ubitekereza gutyo njya mbitekereza cyane kuko urubyiruko rw'ubu n'urwa mbere ntabwo ari kimwe kuko urubyiruko rw'ubu rurambara kambara amahenure urubyiruko rwa kera rwarambaraga rugakwiza amaguru rwarambaraga rukikwiza ntabwo bakwigeza ku bya kera none ubona ari iki ari ukubi ubona hakwiye iki kugira ngo wenda urubyiruko rusubire ku muco wa kera wenda kwambara bikwije be kwambara impenure be kwambara ubusa be ubona ari iki cyatakaye kugira ngo aba urubyiruko rutakaze uwo muco cyangwa abakiri batoye reka ntabwo babishobora sinzi ko babishobora ni ukubera ikoranabuhanga wenda ikoranabuhanga yaje kwakundi kwambara amajipo nuko ubu se urakizihiza isabato urakizihiza isabato wenda ku wa gatandatu hari ukuntu abadive bizwi ko hari ibintu badakora uracyabyubahiriza cyangwa kubera ko utajya mu rusengero wenda nabyo warabyihoreye ntabwo nabyihorera sinakwibagirwa imana n'ubu ngubu kugira ngo muze n'imana yabohereje ntabwo mwari munsi kandi sinarimba ni byiza cyane ubu se muri iyi nzu uhabana nande mpande hari umusaza wandaruye nateragiye mbega bisa naho ndi kurara mu bihandari by'insina arambwira ati ngwino hano tubanire akagenda rero akajya kudeya adeya asabishoboye ntabwo nawe abishoboye nuko akagenda rero turabana rero ubu ngubu bari kunyibuka siho namwirengagiza wabuhemutse ubwo mubana gute ni nk'umugore n'umugabo ni nko kugira ngo agusazishe nyine ni mu buhe buryo nk'umugore n'umugabo
kuko yafite urufaranga agenda gahaha kanzanira ateka tukarya ariko umuntu wambaye ubusa mumubonye bwagira isoni ubwo ni ukuvuga nta mbaraga ufite nawe kandi uvuze ko ari umusaza ati yakuraruye mu bintu bisa n'ibihanda bari ahantu mu buzima bugoye none ubwo ubundi mubayeho gute mu buzima we n'umuntu uri kureba kino kiganiro ashatse nko kugufasha cyangwa kubafasha yabafasha iki twebwe uwashaka kudufasha cyakora tubonye inzu nkabona inzu yitwa iyanjye kavuga nti inzu nyicaye mari yanjye sindanga kode nta muntu uzaza kumpagarikira ngo anyirukane byaba ari byiza genda n'abaturage baje bandi bukomeze bakampa ariko bo hano ntabwo ari iwawe murakodesha ni ugukodesha Ubuse muhakodesha ngahe shanga ndabizi suriya niwe wabaza we wakodesha we ntabyo wiyiziye ntabwo mbizi uyu niwe wakodesha mbere yuko uza hano wabaga hehe n'ubundi waba mbere yuko bagukodeshereza ino nzu wabaga ahantu hameze gute akubwira ukuntu inzu yari imeze weho yatwibwirire wowe ahubwo yaravaga na nayivuye bamaze kuyivamo hajya mw'umuntu ndi haharaye imvura yaraguye ayimena amara agenda kubera ko yavaga cyane k'igikoni kariya kari hari karakararo k'ibiti imvura yaragwaga nkajya guca amakoma nkarambikaho namara kurambikaho nabona irahise amakoma nkayakuraho nkayajugunya ngo abayobozi batamerera nabi pole sana kabisa ubuse tantine hari abantu ufite bari ahantu hirya no hino hatandukanye yaba abo mu muryango wawe ndetse n'abandi ni iki wababwira wenda urabona ugeze mu zabukuru imyaka irimo igenda isengira bari kureba kino kiganiro turi kugirana ni ubuhe butumwa wahereza abantu bawe bakuvukaho bagukomokaho abagukunda bari hirya no hino yakora nyine ngiye ikintu navuga nuko navuga nti buri muntu ukwiye kumfasha yamfasha nk'inzu tenda n'utwo kurya dukeya batumbaye ntabwo natwanga nashima imana uwashaka kugufasha yagufashije kubona inzu aho kuba n'utwo kurya nyine batuguhaye ntiwatwanga birumvikana washimira imana ni byiza cyane n'ubu ngubu kugira ngo mbe ngiriho ni ugushima imana abantu barambwiraga ngo mukecuru ko wambaye ubusa bwe njyewe kwa Yesu biranagana niko nababwiraga nti kwa Yesu biranagana imana izampa icyo ndya n'icyo nambaye koko ndabarahiye nari mbayeho nabi mbega nari meze nk'umusazi kuko umusazi agenda yiruka ku musozi ntagira icyo ndya ntagira icyo nambara nsa n'urara mu gihuru ndakaraba ngo nse nta gasabune nta tuvuta two kwisiga nuko rero nari meze umva nyine nanjye nireba ngigaye narebaga ngigaye nkavuga nti ubu ngewe nzabaho ndi umuntu umwe niwe wambwiye ati wihangane imana izagufasha kandi uzageraho uzabona icyo urya n'icyo wambara yego bukeye hagenda umuntu umwe agiye ku ibanga ry'amahoro gusenga ahandi kamembe ndamubwira ndebe ugiye kamembe ati ugiye gusenga kwa babaridi ati ugende umbwirire umubyeyi bikira mariya n'umwana we yesu ubabwira ati akeneye umwenda yambara akeneye n'icyo kurya yego cyakora nyine yavuyeyo ukwezi gushize kajya mbona ibisubizo buhoro buhoro ukagenda ubona ibisubizo buhoro buhoro buke rero nibwo nabonaga bohereje uyu nguyu ndereya ndereya rero araza ati ntabwo nari mbuzi nanjye ntabwo nkwibuka arambwira ati ni njyewe noherejwe na meshaki ntego
ese mensha cyabaheye atari ikigari nuko nibwo rero navugaga nti nta kibazo arambwira ati ngiye kugushakira utuntu duke utwo bambwiye nkuzanira ati nitwo nkuzanira mbona Imana nyine iranshubije numva nanjye ibinezero biraje kugerana n'uyu munsi natwe abo bagutumyeho banza natwe aribo badutumye utwo batubwiye kukuzanira twatuzanye okay ngira ngo ni byiza cyane ese ujya wemera Baridi uramuzi wari umuzi Padri nani muzi cyane yo waramenye se ko yitabye Imana yaragiye warabimenye se no kuri televiziyo naramureye yo wabyakiriye gute se tanti warababaye nyine birumvikana nararize wararize kubera umuzi gute umuzi gute niki wari uzi kuri Baridi yasengeraga abantu yamara gusengera abantu icyifuzo watanze wabagitanze neza ukakibona ko kanya yego waba warigeze ujya ahantu yigeze asengera nk'abantu wenda yajyaga ajya ku mashyuza nkajyayo wajya kujyayo hari ibyifuzo wenda waba warajyanye yo mu bandi bose nyine ukavuga ati nange reka ngiye gusenga isengesho nawe Baridi ndebe ko Imana yantabara narasengaga ariko nta cyifuzo nari bwamuhe uretse ko nakimutumyeho maze kugerwaho mu minsi yashize akiriho kandi birasubizwa byarashubizwa ubu yaritahiye rero yaratashye Imana imuhuruhuko ridashira oh yes tanti noneho rero tuva kuri Baridi wenda twavugaga gatoya abantu baramuzi cyane nyine ni umupadiri wakoreshwaga n'Imana imirimo n'ibitangaza bikomeye yagiye abana n'abantu benshi cyane cyane abakuze bo baramuzi nyine nk'uko uyu mutanti narimo arabitubwira ati umuntu yamuhaga icyifuzo basengana agasubizwa n'ubundi buryo bwinshi butandukanye kutuye inahangaha muri Cyangugu cyangwa Irusizi by'umwihariko hano muri kabuye na hantu hazwiho imisozi y'amasengesho aho ngaho ku mashyuza ubutayu ngo bwo kwibuye ikintu bituma ubutayu urakizi wawigeze usengera mu butayu wajya gusengera nibyo nabana banje nyine wapfuye yari umukristo nuri Kigali ni umukristo haruherutse gupfa niko batubwiye kubi yapfuye yarafite imyaka 19 arimo kumubwira ati mama nti ntukajye usaba umunyu nzajya nko kugurira ahita apfa yo yishwe n'iki ntabwo tukizi yapfuye atarwaye byagenze gute sinamenye kwaricaye nyine tumaze kwicara arambwira ngo agiye kuryama agiye kuryama nkajya mbona ari mu gutigita nti bigenze gute nkajya mbona ari guhinduka umuhondo ndeba ati tibite byawe ngo byihorere ngo niwicare hasi ubuse ko ngiye kwigendera aho utazongera kumbona ngo bizagenda gute amubwira nti ubwo ni umwana w'umuhungu ubu ngubu ugiye kuntu ugiye kugenda ngo reka nceceke nkwihorere ntacyo nakubwira basi nyine ururimi rubukwa ahita apfa ubu usigaye wenyine usigaye njyenyine ni we wakwitagaho ni we wagufashaga ya pore sana kabisa ese birababaje ariko Imana izagufasha izaguha gusaza neza uko byagenda kose twari tukomeje rero kukujya mu butayu ya wajyaga mu butayu nyine nawe gusengana n'abandi gutyo ubundi ubutayu iyo umuntu ajya mu butayu agasenga afite ibyifuzo kuko Imana imwumva vuba wenda nkamwe bakuze wenda mwagiye munabujyamo nyine n'ahangaha kandi n'imisozi y'amasengesho iyo ugiye Imana irakumva hakaba ndetse n'ubwo ugenda wayitura amaganya yawe ikagusubiza uwo munsi hakabaho n'uvuga ati ikamubwira ati nzagusubiza igihe nikigera kuko iby'Imana biratinda ariko ntabwo bihera wenda wigeze usengera mu butayu bwo ku mashyuza butarakama kuba bwarakamye warabyumvisha iyo nkuru wayakiriye gute ahantu mwasengeraga ahibera amazi meza mujyamo mugasenga ariko hagera gutya ngo harakama warabyara kubabaje birumvikana wabyakiriye gute kwarumiwe aho
ariko njyewe nagomye gupfana icyizere nti amashuzo azagaruka urabizi neza urabyizeye ari nubundi yari yaragiye aragaruka hari nubundi yari yarigeze agenda aragaruka ariko nanubu hari ubwo azagaruka hari ubwo azagaruka bizatinda ariko azagaruka ariko ubundi hari none se ko atakamye burundu ngo agende nubundi hari ahantu yatubuye anyura buriya nabura abatekera azongera garuka hari umuntu ubwo wigeze utubwira ngo abantu ngo bwakera ngo nubundi mwari muzi yuko ngo azakama ngo ariko mufite isezerano yuko azagaruka ibyo bintu hari ikintu biziho wenda nigeze nza kuhakora inkuru mu minsi yashize pahurira n'umukecuru n'umusaza arambwira ati twebwe abasenga twari tubizi ko ayo mashyuza ngo azakama ariko dufite isezerano yuko azongera akagaruka kugaruka hazagaruka azagaruka wajya gukunda kujya gusengerayo no gukorerayo ariya mazi yo ku mashyuza ubundi yari amazi ikiburiya ku bantu ariya mazi abantu barayogaga ufite amavunane yajyamo akavamo yorohewe kwikanda yari umuti rero ni byiza cyane rero ubuse uzi ijambo ry'Imana hari ijambo ry'Imana muri Bibiliya wigeze uyitunga unayisoma wenda ntabwo nayitunze sinzi gusoma nta n'umurongo n'umwe wo muri Bibiliya waba uzi nta n'indirimbo yo mu gitabo banzi z'abadive zidahuye n'iz'abarokore ngira ngo ntabwo zibihura ariko nazo maze kuzibagira yo ubuse iyo usenze Imana muri iyi minsi wenda gutya uri urukuze uri umuntu nyine wibereye hano ubayeho mu buzima buciriritse nicyo uri kumva uri gusaba Imana nge icyo nsaba Imana ndayisaba ngo nzafe neza ngasaba Imana ko nshaka kuzapfa ndi mu nzu yanjye bakangura mu nzu yanjye nigengaho ndatangaho amafaranga ndarushya abantu ngo nibantange ikote oke Imana nukuri izabigushoboze kandi izabiguhereza ijanga yase bakunzi biyobokamana TV mwabyumvise uyu munyokuru cyangwa shanga nabuze uko mwita kuko yaba nyogokuru wacu yaba ibintu byinshi cyane murumva yuko azi kuganira neza cyane kandi twagiye tuganira ibintu bitandukanye birimo inama n'impanuro birimo ibintu byiza ushobora kubukuraho ngira ngo mwabyumvishe nk'uko nyine mwakomeje kubyumva turimo wenda tugana ku musozo n'ubuhe butumwa wahereza abantu bari inyuma yawe ndanimvuga abantu bari inyuma yawe ndavuga abatoya muri iyi minsi mu muryango nyarwanda hari ibintu byateye byita amakimbirane yo mu ngo mu miryango ugasanga umugore n'umugabo ntibumvikana ugasanga habahama icyo bita ama divorce gutandukana kw'abashakanye buri mwanya ukabona biri kugenda biba byinshi ese nkamwe bakuru ubona biterwa n'iki ni ubupagani bwagwiriye mu bantu ni urukundo rwakonje ubona rukubera iki mu miryango nyarwanda hagenda habonekamo bombori yo gutandukana kw'abashakanye burya gutandukana kw'abashakanye biterwa no kutagenda kuri gahunda imwe umwe agashaka gukora ibyo rundi agashaka kwikorera ntibagendere ku murongo umwe ubona ari iki cyabikemura icyabikemura ni ukwisunga Imana bakajya bajya mu butayu bagasenga amasengesho Imana ikabatabara byakemurwa no kwisunga Imana abantu bakasenga Imana ikabatabara ngira ngo ni byiza cyane ninde muntu waba ujya wifuza kuba wazabona amaso ku maso mbere y'uko utabaruka umuntu abikubajije wenda nta muntu waba ujya uvuga ati icyazanyereka uyu muntu tukazabonana nkazamubona amaso ku maso ntara nkiriho ngihumeka nta muntu ugira amatsiko nk'ayo ngayo wenda ngewe amatsiko ntabwo yabura ariko nyine mbonye Maria ngapfa maze kumubona amaso ku maso nkavuga nti ndakubonye nkagera n'ijambo namubwira kwaba ari uko Maria nyina wa Yesu Maria uri mu mahanga yo ngira ngo arakumva ari kureba iki kiganiro aragukurikiye ukati shangazi nako nyogokura arifuza ko Imana imufashije mu masengesho ye abari gusenga
nabo na Maria. Maria ni iki cyawe? Ni umwana. Ndi nyina wabo. Uri nyina wabo. Uba wumva wifuza. Nyina umubyara niwe nkurikira. Ni ukurikira. Kandi iwacu nitwe dusigaye twe. Nimwe musigaye mwembi. Yo. Atuba wumva wifuza byibuze Imana igufashije. Nifuza kumubona. Amaso yawe akazahweza umubonye. Ngira ngo ni icyifuzo gikomeye umugejejeho ahari kureba kino kiganiro. Wenda azagerageza. Nibikunda Imana izasubiza kwifuza ko mutima wawe uzamubona amaso ku maso umubonye wamubwira ngo iki muri kumwe mwicaranye nkuko ngoko duha ubutumwa tumuhe dorari ari kureba iki kiganiro mwana wanjye yego kandi nimba ari no kubyumva ari kubyumva ari iki kiganiro yarakire ikintu mushakaho si murushye yanshakira ahantu ho kuba ngava muri code ubuse ubuse ubona yabishobora wenyine agafatanya n'abasenga eh afata ubwo nuko buhu butubuka bati Maria huri isunga amasengesho wisunge nabandi bantu wisunga abakunzi biyoboka mana TV ubundi azagushakiraho kuba ashakiraho kuba mbega nta kintu nicyo ushaka okay andereka tumwa turabuhu ubutumwa turabugutangira kuko ari kureba kino kiganiro ngira ngo hari nabandi bantu bari kureba iki kiganiro bashobora gukorwaho bakifatikanya nawe muri icyo cyifuzo kandi Imana ikazabagirira neza kuko bajya bavuga ngo abajyana na Yesu gutabara abandi nibo bajya bagabana ku mugisha w'Imana yego ni byiza uzi gusenga uzi gusenga Iyo ndi kumwe n'abandi ndasenga nyine wenyine se ntabwo wadusengera njyewe ndasenga ntabishobora ubu ntiwadusengera ngo tugane ku musozo turimo tugana ku musozo ntabwo nabishobora ntabwo washobora gusenga ntose ubwo ngubwo ko wari umudivantiste n'ubu ngubu ukaba ugisenga njyewe nari umudivantiste nari maze amezi abiri ndimo urumva rero nari ntarabimenya neza nari ntarabimenya okay yes reka tugushimire cyane rero kuba watuganirije Imana iguhe umugisha cyane kandi isubize kwifuza ko mutima wawe Imana izagufasha mu buzima bukomeye ubayemo mu buzima bugoye ariko hamwe n'abantu b'Imana na Yesu byanze bikunze bazatabara kandi batabarukana insinzi ubutumwa bwawe turabutanga ku bantu bose wakoze cyane kuduha umwanya wawe maze uratuganiriza Imana iguhe umugisha cyane kandi gukomeze izaguhe n'iherezo ryiza ryo tugusabira niko murakoze yego